Ngo nta mavangingo, ngo ntaki, ngo ni mukagatare ngwino nyine, kuriya baba bari mu buriri, akumva nyine ngo ntibimeze neza. Ati burya nanamutwara, nabatwara ibirangaraho. Ladies and gentlemen, reka ntangire mbasuhuza mubwira ngo ndiruta rwa Biziminega, inkobe zisa imihogo rwa mugabo nyirigira, imbizi isanganizwa ingoma, nkaba umutware w'iriyumba, nyuma nkisesura imbibi, nkaza kwitwa nyirazo zose, nyita umuhungu w'Imana n'igihugu, nyite Mario nk'ibisanzwe. Ubundi dukomeze twirire show show show. Uyu munsi noneho ibintu ni danger jaja. Ntabwo ndi bwige mvuga byinshi uyu munsi, abantu baraza kwirebera, ikindi baraza kwibwira, kubera ko uko byagenda kose nanjye ndabona bidasanzwe. Mbega cyane, mbega cyane, mbega umuteguro jaja. Sondirirwa nkubwira ngo wivugire, abantu bamaze kumenya. Aya, abantu bamaze kumenya, ndakeka bamaze kumenya benshi. Bamaze kumenya. Kandi n'abantu bataramenya, wenda baba bagiye kureba iki kiganiro ari ubwa mbere, amazina yanjye nitwa Jaja. Amazina y'umukobwa mwiza wambaye isaha nziza, inkweto nziza, ikanzu nziza, rinete nziza. Jaja, ninde wakwambitse uyu munsi? Nawe ni njyewe wiyambitse, nanjye ndi umusirimu rega. Nawe uri umusirimu? Ndi umusirimu niyambitse. Cyakoze. Hanyuma se, ese buriya nta muntu ujya ugira akakubwira ati uyu munsi wambare gutya, cyangwa uyu munsi uze kwambara agakweto gasa gutya, bitewe n'icyo akunda? Ntabwo babura. Ntabwo wabura, akaba ari nk'umujama se, reka tuvuge ati uyu muntu umutima gwawe gwaguye muko. Biba biterwa n'uwo munsi uwo ari wo, nimba twaba tugiye gusohokana. Uravuze ngo ufite umukunzi? Oya. Uwo muntu usohokana n'indi ziri mu? Oya, nta mukunzi ndagira nyine, nawe ubwo aba arimo aragerageza. Aba ari kugerageza. Ni ukuvuga ngo rero uri tuvuga ngo uracyashakishwa. Ndacyashakisha. Ubu nta gisore kiragutsindira? Oya, nawe ahubwo uwasha wakumva nshaka nyine, ndi tayari kuba namuha urukundo, aba birimo neza. Cyangwa urukundo. Hanyuma Jaja akunda abasore bameze bate, kugira ngo umuntu uri hari ushaka gutanga kandidatire avuge ati jyewe ngiye kujya mu rukundo na Jaja? Njyewe nkunda, cya mbere nkunda umusore wubaha Imana, akubaha n'abantu. Ku bijyanye n'umuco, agira ikinyabupfura kandi wicisha bugufi. Ku bijyanye n'isura, bari imibiri yombi cyangwa ari igikara, yirabura, ari muremure. Hanyuma se abaye atujuje ibyo byose uvuze ariko afite amafaranga? Oya, buriya amafaranga se baza bayatujuje ibyo byose afite amafaranga, n'undi amafaranga nta kintu aba amaze iyo utubaha abantu cyangwa wubaha Imana, niyo nta muco ufite, amafaranga nta kintu aba amaze muri make. Uragira uti umugabo ufite amafaranga ariko adafite umuco nta kintu byaba bimaze, nibyo? Cyane ni. None se Jaja, uwo muco wawe uzana ko abandi bikundira ikofi, ibyo bintu iyo wabikuye he? Eh? Oya, gusa ashobora kuba afite ayo mafaranga ariko uwo muco ntawagira. Ejo bundi mwajya nk'iwanyu, wajya kumwerekana, kubera ko nta muco. Urabona bize, abantu ba kera bakundaga abantu bafite imico, bakamwanga, bakakubwira ati: "Ugenda mwibane, uzatugarukire ngo nimba wemeye kubana nawe." Usa umuntu udafite umuco, tubaha buri umwe wese. Hari umuntu wigeze kumbwira ngo yigeze kujyana n'umusheri waba bagiye kumwerekana, ngo agezeyo ngo asanga batetse inyama, ngo kumva umucyama ngo yaragiye yambaye igikweto, ngo igikweto kinini, ngo n'igisogisi cya danger, ngo uzi ukuntu yabacunze ku jisho, abaciye mu gikari nyine hafi y'igikoni, acunga ahantu bashyize inyama, afashe inyama ashyize mu isogisi, ahita yigeza mu rukweto. Imagine wowe afite nk'uwo mugabo, wabigenza? Nyine nibyo ndi kuvuga ngaho. Ibaze nawe, usa urumva baba bakimwemeye, barabaseka. None se wenda tuvuge wenda ibyo byose arabyujuje, ibyo usabwa arabyujuje, ariko noneho wagera mu mashuka ugasanga bwo Oya. ugeze mu buriri ugasanga wapi, wabyifata mute, Jaja? Oya, ntabwo ibyo byo byakunda. Ubwo nyine nahita mukatira. Wamukatira kubera iki? Icyatuma Kubera umukatira? ko nyine atazi kurongora neza. Ngwiki? Ibyo se bigatuma umwanga? Ay, cyane. Erega biriya nibyo byubaka. None se iyo bitaza, umenye ko yuko binasenya n'ingo nyinshi, ugasanga abagabo barata abagore babo kubera ibyo ngibyo. Ngwiki? Cyangwa abagore bagata abagabo babo kubera ibyo ngibyo, kubera ko mu buriri bitagenda neza. Rero nanjye ntabwo namukatira rwose. Uti wamukatira. Hanyuma se ese ubundi kuki abagabo twaragowe koko? Ubundi kuki abagabo muvuga ko wenda ibyo bintu tutabishoboye? Mwebwe ubundi kuki tutabaziza ibyo bintu? Ni ukubera iki, eh? Hari umugabo uzigeze upfa n'umugore ibyo bintu, akavuga ati: "Wa mugore we, n'iki n'iki"? Barahari benshi. Urugero, byagenze bite se ubwo? Byagenze bite, eh? Eh? Barahari nyine, bakaca inyuma, bakajya gushaka abagore cyangwa abakobwa babizi neza, ngo babaryohereza, niko byumva. Ngaho ubundi se wowe ukiri aho ngaho, ni ukuvuga ngo ubundi umugore cyangwa umukobwa aryohereza umugabo gute, kugira ngo tuze kumenya impamvu abagabo baca inyuma y'abagore? Nyine kuriya baba bari mu buriri, akumva nyine ngo ntibimeze neza. Ntibimeze neza gute se aho yabiri? Niko aba yabiri. Ngo aramurongora nyine, akumva ngo nta mavangingo, ngo nta ki, ngo ni mu kagatare ngino nyine, ugasanga nyine agiye gushaka abandi. Agiye gushaka abandi. Hanyuma rero ibyo we bikubayeho, ni uwuhe mwanzuro wafata? Oya, sibyo byambahora, Imana izamfasha, ntabwo ariko byambaho. Ntabwo byakubaho, uriyizeye? Cyane, ndiyizeye. Ariko se hari wenda hari nk'umuntu arongera numva bavuga ngo mbitse abana babo ba Mukagatare, ni uko biba byagenze gutyo, cyangwa hari izindi mpamvu ziba zatumye bayibita? Gusa ngo umwana yitwa ngo Mukagatare Jean Jacqueline, Mukagatare what and what, ni ukuvuga ngo biba byagenze bite? Ayo ngayo ashobora nyine kuba ari amazina ababyeyi baba barahisemo kumwita, ntabwo bihuye n'ibyo ngibyo byo mu buriri. Byo mu buriri. Okay. Hanyuma Jaja, noneho ndashaka kukubaza bya nyuma. Hari ikibazo nari nakubajije mbere, nkubaza ngo ufite umukunzi ubundi, cyangwa bakomeze bigire kwa Mukagatare? Oya, ntawe mfite, ndi single, ntawe mfite. Single and searching. Mwa bahungu mwiriwe mudashagura na Mukagatare, dore Jaja arabwiye ngo ni single kaka, mwani mwabyumvishe ngo epfiriye. Wifuze, wumva ari ready yo ku abibaze muhe urukundo. Kandi ngo tujyemo uratetesha ko neza fresh. Ngwiki? Ariko Jaja, wagiye umbabarira ko. Mubijyemo biriya neza. Nta birenze. Fresh, nta birenze. Hanyuma rero nyuma yo kujya kuri social media, ndashaka kumenya feedback, byagenze bite? Abantu nagiye mbona commentaire nyinshi, byagenze bite? Nta muntu wigeze uca mu gikoni ngo guhamagare, cyangwa twibagiye kubaha nimero zawe? Ndakeka nimero ntabwo twazibahaye. Ntabwo twazibahaye. Ntabwo twazibahaye. Abantu noneho uyu munsi ndashaka kubaha nimero yawe, kubera ko man uzi gukora ibintu byinshi. Ikindi kandi urumva ko ufite ni ukeneye no kugira umukunzi kwitaho, uha keya, mukazihana, umukunzi utazakujya kure, umukunzi uzaba inkoramutima yawe, umukunzi uzarundumuriraho bya bikeya byose wavuze haruguru. Ndagira ngo noneho bahereze nimero kugira ngo dukomeze ikiganiro twamaze kubaho mu mwenda wa nimero. Nagiye mbona abantu muri commentaire babimbaza. Nimero zanjye ni 078 45 17 38 6. 38 6, akaba yitwa Jaji. Cyane. Kandi wasanga iyi nimero iri muri mobile money. Ahubwo nibayashyireho, bayashyire. Iyo nimero ya Jaja iri muri mobile money, urumva ni mobile money. Hanyuma se hari izindi serivisi wabakorera se? Izindi serivisi nabakorera, umuntu waba wumva yifuza umuntu umwamamariza, yadushaka, yanshaka kuri makeya kuri Mario Media. Kuri Mario Media. Ngira ngo rero mwamwumvise Jaja. Niba koko ushaka kwamamaza, ushobora kuduhamagara. Dore Jaja rwose ni umuntu, umukobwa usigaye utwika cyane. Ushobora kuduhamagara ukamubwira uti: "Ndashaka kunyamamariza," hanyuma nanjye akangeraho akambwira uburyo mwabiganiriye, cyangwa se nanjye ukampamagara tukabiganira, kuko nimero yanjye murayizi, ni yayindi: 0786559219. Ubundi ibikorwa byawe bigatumbagira, bikagera kure cyane, kuko ndashaka ko abantu bose bamenyekanisha ibikorwa byabo. Cyane. Yes. Hanyuma Jaja, noneho ikindi kibazo nshaka kukubaza, kuko ndabizi uri umwe mu bakobwa bahuye n'ubuzima butoroshye kuva natangira kuganira nawe. Niba abantu babyibuka neza, twaganiriye bwa mbere, tuganira umbwira ko ari we utunze umuryango ku myaka mike cyane ufite, mu muryango w'abana ngira ngo baharya ni bangahe? Abana ndi uwa mbere, ubwo ni abana batanu. Abana Turi batanu. Batanu. Ukaba uri umukobwa w'imfura wipevera umuryango w'abana batanu n'umubyeyi wawe. Cyane. Cyane, kuko Imana, abantu bakwiye kukuremera pe, kubera ko njye nagiye nkurikira life yawe kuva twatangiye gukorana ikiganiro kugeza na n'iyi saha. Man, uri umuntu udacika intege, kandi félicitations, akira chance hope. Merci, Yes, bana komeza utere imbere, ko nanjye nicyo nkwifuriza. Nta kintu cyashimisha nko kubona wabonye umuntu ugufasha, ukabona nawe wateye imbere, ukabona nyine tu nawe uri mu buzima wishimiye, kubera ko hari igihe nyine ugira mu bihe bigoye ukumva ko bidashoboka, ariko kubera Imana birashoboka. Ndabeshya se? Oya, birashoboka. Ah, birashoboka cyane. Hanyuma Jaja rero, nizere ko nihagira umuntu uguhamagara akakubwira ngo: "Jaja, ndashaka ko tubonana." Ubwo ashaka iki? Ashobora wenda kuba ashaka ko mubonana nyine mu biganire ku byo mwavuze haruguru. Ahubwo baratinze. Baratinze guhamagara. Kuki batinze ba? Kuki batinze kandi tumaze gukorana ibiganiro byinshi? Yes, ndibuka bwa mbere duhura twaganiraga ku buzima busanzwe n'ubundi, umbwira nyine, ugenda umbwira ko hari n'umuntu washatse gufata ku ngufu kwa je kwa pra ukamukwepa. Ikindi kintu numva wavuze ni uburyo nyine waciye mu buzima nyine bukakaye bwa danger, ariko bikarangira ubaye Jaja w'uyu munsi, kandi ushaka kuzaba undi Jaja w'umu danger noneho urenze level uriho uyu munsi. Cyane, umukobwa ukomeye urenze kandi ufite imbaraga, ufite n'ubushake bwo gukora. Ufite n'ubushake bwo gukora. Udacika intege. Udacika intege. Hanyuma Jaja, ibyo bintu byose birumvikana ko wenda aho ugeze uyu munsi urashima Imana. Ibyo bintu byose kugezana n'uyu munsi ubikesha iki, Jaja? Ibyo bintu kugeza n'uyu munsi ndabikesha Imana, yo yaramfashije. Imana yaragufashije. N'abantu Bagiye bakuba hafi. Bagiye bamba hafi. Wow. Kunda gusenga se? Eh? Cyane. Kunda gusenga. Niba ari ikintu nkunda kandi kiri imbere ya byose, ni Imana, nkakurikizaho abantu, inshuti zanjye, ababyeyi banjye, abavandimwe. Keza cyane. Hanyuma Jaja. Nigeze kuvuga ku kintu cya commentaire, ariko sinigeze nkikubazaho cyane. Commentaire wabonye nyuma y'uko dukoranye kiriya kiganiro, izo commentaire zari zihagaze gute, zavugaga iki? Abantu baranshekeje cyane. Nyine barancerereje cyane. Ngo barambwira ngo ubwo rero mugiye gutangira utware nk'abagabo b'abandi, abagabo babo neza ngo uzabatwara. Ku man, wanabatwara man, cyangwa bakanabagutwaza. Narababwira ati burya nanamutwara, nabatwara ibirangaraho. Umugabo aramutwara. Umugabo arahenda. Umugabo arahenda. Ubu ngubu hari Ntabwo bamenya agaciro kabo ngo babafate neza kugira ngo abandi ab'inkwakuzi batabatwara. Cyane. Erega abagabo barabuze, hari abakobwa babuze abagabo ku buryo udushije gato umugabo akagucika, yamutwara, kandi nanjye namugutwara. Se kuki bajya gutwara abagabo b'abandi? Nka Mariya ari hano, mwamwitware? Aya abasore b'ubu nabo barabeshya, usanga bari abagabo nyine baba barahuye n'abagore babafata nabi, babasuzugura, ugasanga nyine baratekereye. Mukabaha serivisi zihutirwa cyane. z'ibanze. Z'ibanze, bakatwikundira. None ubwo wandenganya? Ntabwo yakurenganya pe. Ni hanyuma Jaja rero, izo commentaire rero zaguhaye iki? Ni irihe somo byaguhaye? Ni commentaire wenda ndakeka ntabwo kuba baranceretse ibintu birenze, ariko byamaye courage, mpita mbona ko abantu nyine bankurikira. Yeah, of course, bagomba gukurikira kubera ko Mario Media ni mu rugo iwabo wa Jaja. Ugomba kuba uhari kugira ngo abantu ubahe show. Ikindi kandi, nk'uko wabikomojeho, umuntu ufite ibyo kwamamaza ubashe no kumwamamariza, kubera ko niyo nzira yawe, niyo destiny yawe. Hanyuma dusoza ikiganiro, ni icyo wabwira abari bakurikiye Mario Media? Icyo nababwira, bajye bakomeza bakurikirane Mario Media, bakurikirane ibiganiro byacu. Kandi nababwira ko hari ibindi byinshi, ibiganiro byinshi biri imbere turi kubategurira. Jaja, turagushimiye ko wemeye kuganira natwe. Namwe murakoze cyane. Naho ubutaha rero. Reka mbashimire imwe mwakomeje gukira Mario Media, mukemera gukora subscribe kugira ngo ibiganiro mbategurire umunsi kundi bibagereho kandi neza kandi ku gihe. Babwira ngo mwarakoze cyane, Imana ibandebe icyoroshye. Ariko sinyansoza nkubwiye ngo ndakwifuriza amahoro n'amafaranga. Naho ubutaha.